Yes, tubahaye ikaze nanone kuri wa muyoboro wacu. Umutumirwa wacu yagarutse, umwite Mi, umwite Dazo, umwite Manodi na rya rindi. Barwubatse. Mpanga y'Akimana rya cyane Ndarushenye. Impanga ni Ndarushenye. Yes, turacyagaruka gusigasira umuco nk'uko twabyiyemeje. Uyu munsi udufitiye iki noneho? Nk'ibisanzwe ni kwa gusigasira umuco nyarwanda wacu ndetse n'indangagaciro na kirazira bikwiriye kuranga igihugu cyacu mu rwego rwo kuwubungabunga kugira ngo utazazima nyine. Uyu munsi nagize ngo rero tuganire ku kantu kandi karanze umuco wacu nyarwanda ko mu bakurambere bacu bo hambere ba Gihanga cyahanze u Rwanda. Kera ngo habagaho ikintu bita umuco bitaga gukazanura w'abasaza bo hambere. Nicyo kintu ngira ngo tugarukeho tuze kuganiraho. Ntago ndi mukuru wo mu bakuru, ariko nta nubwo ndi mutoya cyangwa gito. Ndagira ngo mbanze ngusobanurire ukuntu wakorwaga umuco wo gukazanura. Ngo hambere iyo umugeni yashyingirwaga, habanzaga kuza ngo sebukwe ahari, akaba ariwe ubanza kujya kugira ngo ajye gukora kuri bya bindi by'amabanga y'abakuru. Kumvira umuhungu we ko biryoshye se? Yabanzaga kumwumvira, akabanza kujya kumvira umuhungu we yuko bikoze cyangwa uko bimeze neza. Cyangwa se no mu rundi rugero rwa kabiri, ngo hakaba igihe umuhungu byabaga yenda byamunaniye, hanyuma igihe ba bandi babikurikiranye harimo ba nyirasenge bumvise byanze, ngo bagahamagara umusaza akaba ariwe ujya kumwumvira ukuntu bimeze, akabanza akajya kubimutunganyiriza nyirwa. Muri make niko navuga. Then nyuma hari umusore, nimba hari yarabaga abimenye simbizi, muraza kudusobanurira namwe byanga bikora mufite igitekerezo, yaba abatumirwa, yaba abadukurikiranye, yaba abashuti bacu, yaba abatwumvira hanze y'imbibi hose. Uwo muco ko wabagaho, njye njya nibaza, ubu ndabyibaza ku bwanjye none aha ngaha nkibaza: ese iryo ntabwo ryari ihohoterwa ryatangiye mbere ry'abagore buriya ra? Kuko wakwibaza ukuntu umusaza yagiraga gutya akagenda akajya gukora gutera akabariro, reka tubivuge wa mugani no mu mazina yabyo nta n'icyo binatwaye, ajya gutera akabariro ku mukazana we, mu gihe umusore, umuhungu we nawe azagenda akaba yagira gute mu by'ukuri ko aho yavanye akaba ari nawe umuhungu we ariho azashyira. Bo ntabwo uciye mu ijambo se, ubwo nta hantu bihuriye nuko ubundi kera umuranga, wenda nabyo tuzabigarukaho, umuranga ari we bo harambagizaga umuryango ndakeka, kuko Ntabwo ari byo. Kera icyo bitaga umuranga ntabwo byaturukaga kuvuga ngo ni umuryango waranze umugeni, ahubwo n'inshuti, kuko kera hahozeho urukundo rw'imiryango, imiryango igahuza ku gasozi, yaba bafitanye amaraso, baba batayafitanye, ku buryo ngewe nshobora kuba ndi umusaza nkaba ndi inshuti yawe, narangiza nkabwira umuhungu wawe nti: "Hari ahantu hari umukobwa mwiza wo mu bwoko ubu n'ubu ushobora guhuza n'ubwawe." Nibyo se? Nkavuga ni umukobwa muzi imico, nzi imikurire ye, nzi n'uko yarezwe, nkurikije n'igisekuruza cyiwe, nzi imico yabo. Aho hantu ntabwo nsobanukiwe. Ndabisubiramo. Nkuce mu ijambo ho gato. Umuranga niwe wabwiraga umuhungu ngo amushakire umugeni cyangwa umuryango? Umuranga yabanzaga kuganira na se w'umusore cyangwa se w'umukobwa. Ni icyo nashakaga kugeraho. Ntago, kuko akenshi abahungu bo hambere cyangwa abasore bo hambere byabaga bigoye kugira ngo bigerereyo. Ntaho bahuriraga n'abakobwa. Ni hafi ya ntaho. Wasangaga ababyeyi aribo ibyo bintu babizi, bakabikurikira. N'ubu ngubu mu mico yo umuco, mu muhango wo gusaba, uzabicunge neza mu biganiro bakunda kugirana, iyo bari kuganira babikomozaho, bakabivuga, ukumva yuko nyine iyo bazi gusaba neza, hari ibiganiro bagirana ukumva neza neza yuko n'ubundi wagira ngo nta hantu umusore aba yarahuriye n'umukobwa, ahubwo ukagira ngo abasaza nibo baziranye, uretse ko wacitse nyine, ari wa muco wacu nyine ugenda ucika, kuko iki gihe bajya kugusabira umukobwa ugasanga mumaze kubanaho n'amezi n'andi ahubwo. Niyo mpamvu babyise ko ari imihango. Bo, icyo bita umuhango cyo ni ijambo rijimije. Urabona umuhango ni ijambo rikomeye. Ni ijambo rikomeye, navuga ko ari n'inshinga y'imbundo, ni inshinga buriya idatondaguye, kuko reba, habaho umuhango wo gushyingirwa, hakabaho umuhango wo gushyingura, hakabaho n'undi muhango no mu bindi bica n'ibindi bintu bagenda bavuga nyine, icyo bita umuhango wibyitiranya n'imihango kwa kundi, kuko hari n'ibindi bigenda bihura nabyo, hari ibindi bigenda bihura byo wakwita imihango. Ariko urumva umuhango nyine ushobora kuvuga yenda umuhango wo gushyingura, hakaba habaye imihango ibiri yo gushyingura. Ubwo icyo nashakaga kuvuga, umuhango ubundi wenda sinzi, abadukurikiye bazaduhaho inyunganizi. Bo ngewe nk'uko mbyumva, umuhango ndumva ari nk'urwiyerurutso nyine. Hari umugani wa Kinyarwanda, babikoze nk'umuhango. Ikintu umuntu yita umuhango, nabikubwiye neza ko ari inshinga idatondaguye. Rero ugiye gusobanura umuhango, umuhango usobanuye igikorwa runaka nyine cyabaye, ariko ni igikorwa kidasanzwe. Ntabwo buri gikorwa cyose bacyita umuhango, kuko nk'ubu ngubu ugiye no gufata ingero runaka ukavuga ngo imihango y'ibikorwa nk'ibyo ngibyo, ushobora kuba utabona inshuro eshanu. Ni nk'umugenzi, umuhango wo gushyingura rero wakwita enterrement mu ndimi z'amahanga, nkamenya umuhango wo gushyingirwa, Umuhango wo kurahira kwa Perezida wa Repubulika. Umuhango wo guterekera wabagaho. Nawo ni umuhango se cyangwa uriya ni umuco? Nawo wari umuhango. Umuhango wo guterekera nawo byabagaho. Okay, none ibyo ubihuza ute no kuvuga rero ngo bishobora kuba hari aho bihuriye n'ihohoterwa ry'abadamu? Tugarutse kuri kariya nari nakomojeho, n'ubu ndacyibaza, ndacyabyibaza pe, ngakomeza nkanabyibaza, niba papa wambyaye yarashobora kugenda akabanza akandongorera umugore kandi ari njye bamusabiye, ese umugore wanjye arongoye ko ari njyewe uzamugumana, ese ntabwo ubwo ngubwo kwaba ari uko ntabwo naba nsuzuguye papa? Kuko papa urabizi ko ari umuntu wubashywe. Nimba papa ashobora kuba yandongoreye umugore, narangiza nkongera nkagenda nkajya gusubiza aho yavanye, ese ntabwo nsuzuguye papa? Ese ahubwo ubwo uribuka ko ari wowe wanamugusabiye? Aba yamunsabiye neza. Yego, yanagukwereye, yaranakubakiye. Yego, ariko wibuke ko papa ahindukira akajya kurongora mama. None urumva njye mba ntasuzuguye papa? Niyo mpamvu nyine kera ubwo abahungu bubahaga ba se n'abageni bakubaha ba sebukwe, ko babaga bafitanye igihango. Ngewe ni uko imyumvire yanjye ndi kubyumva. Ahubwo wenda ibyo bintu bishobora kuba bifitanye akantu, bishobora kuba Kandi bifitanye isano. wenda nuko twabivuga gutya, ubundi se ubu ubwo ntibibaho, nubwo bishobora kuba bikorwa wenda batabizi. Ubu ngubu mu kiganiro cy'ubwashize twabiganiriye, urabizi. Yego. Ubu ngubu bibaho, bikaba byanabaho nuko Nuko, wabyaye ndetse ntubimenye. Sibyo? Kuko umwana acanga nkaba naramubyaye, twabivuze, si ngombwa kubigarukaho. Bazareba ikiganiro birushize. Bazakurikira ikiganiro twakoze ubwashize, muzabyumva neza. Ariko ngewe icyo ntekereza cyo ukomojeho ni icyo ngicyo navuga. Niba koko kera hari hariho kubaha ababyeyi kurenza uko iki gihe, ushobora gusanga iyo sano yarabaga irimo yo kuba uvuga uti: Papa ndamwubaha, dusangiye umugore." Reka mvuge ko ubwo ngubwo tunamusangiye. Ariko n'ubundi mwaga mumusangiye, kuko urumva wenda Papa, ubwo dusangiye umugore, agahindukira akaba papa, akanahindukira akanaba nande? N'umugabo w'umugore wawe. Akaba Ariko n'ubundi bavuga ko ari umugabo mukuru. Papa niwe mugabo mukuru. Ariko n'ubundi aba ari we mukuru, kuko niwe baba baramubanje cyane ko Niwe waramubanje. babaga abakobwa kera babaga ari n'amasugi. Ngewe icyo nibaza kigaruka kikanshobera, ibyo twita ihohoterwa none aha ngaha, ese nk'uwo mugeni ko yabaga ataje yiteguye kurongorwa n'uwo na papa, cyane ko wenda yashobora kuba wenda ataranamukunze, reka tubare none binigiye inyuma, none ngo wenda twe kubyumva muri cya gihe babateruraga babajyana, ari wo muhango ubu ngubu wo gusaba n'ubundi bagerageza kubahiriza, reka tubare none aha ngaha, nimba wenda nimba umukobwa yarankunze, mu kunkunda yarangiza mbere y'uko tubona wenda twarihanganye, twararezwe gikirisitu. Hanyuma inshuro ya mbere ku mwanya wa mbere akazarongorwa na papa. Ese urumva yaba yarakunze papa cyangwa Noneho rero yarakunze ahantu ababyeyi? bihuriye, uravuze ngo gikristo, kandi gikristo nibyo byaje byica umuco, sibyo? Ni ikibazo. Kandi nanone ibyo uri kuvuga ngo akarongorwa ngo waramukunze kwa, sibyo? Cyangwa yarankunze. Kuba yarankunze si tubonane bwa mbere akabanza kubonana na papa, ese iryo ntabwo ari ihohoterwa? Uzi ikintu mpise numvamo? Ahubwo dushobora kuba turi guhuza ibihe bitari guhura, kuko icyo gihe nkeka ukazanura bigezweho, ntabwo byita ngo bigezweho, byakwiye byarakorwaga. Ni igihe umuryango wabaga kwa kundi, okay, nabyo wenda tuzashaka undi muntu aze mu biganireho. Impuguke. Baguhaga okay, baguteruraga, ariko n'ubundi ubwo wabaga washatse. Bagushyira umuntu Utazi nawe. Hakabaho ibintu byo gukuranaho amavuta, sinzi nimba ubizi. Yagendaga bamusize ngo amavuta. Oya, amavuta yayisigaga harahageze, okay, N'ikimuri yagendaga bakisize. Oya, n'abatumirwa abadukurikira muri comment, Bazaduhe inyunganizi. Mutubwire muti byagendaga gutya, mutubwire muti yagendaga atya, mutubwire muti umusaza yabikoraga byagenze gutya. Noneho ningaruka inyuma ho gato, uravuze ngo ntabwo yabaga abizi ko sebukwe okay, bararyamana. Ntabwo yabaga azi ko bazaryamana na se. Koko se nibyo? Ibyo bavugaga se baganiraga na ba nyirasenge ni ibiki? Asigaye ahura n'abashuti be ngo nibo ba nyirasenge. Ubu ngubu ariko tukibwira ngo ni nk'aho ari ba nyirasenge, bakaza ukibaza inama bagiye kumuha, ukibaza izo arizo. Iyo baje uburere buba butandukanye. Ndetse hari n'igihe bamwe baba ari n'ibirara. Batanaziranye. Batanaziranye, bafite n'uburere bukeya, gusa bakumva ngo ni wa muhango, bakaza bitwaje impano runaka ziri aho ngaho zo kumuhereza. Ni imyenda y'imbere se, ni amavuta se, ni udukoresho runaka nyine tw'impano two kumuha. Twinshi ngo Ntabwo kiri wa muhango wa kera aho ba nyirasenge begeraga umugeni bakamubwira ukuntu azitwararika, bakamubwira ibyo azirinda, bakamubwira uburyo azitwara imbere y'umugabo, bakamubwira uburyo azajya aba ameze mu rugo. Ariho ngo amazina yo hambere bayabisobanuraga neza, aho kera bitaga ngo ba mukesharugo, ba muberarugo. Urumva kubera iki? Ni ba bantu nyine n'ubundi batojwe iyo mico. Ubwo yabaga aturuka nko kuri nyina, kuri mama we, bakavuga bati bamwise mukesharugo kubera yuko nyina yabashije kuba ameze neza mu rugo yubatse. Abasha kubaha umugabo, abasha kumenya imico, abasha gusiporuta imico yo mu rugo. Sibyo bimuhesha agaciro nyine nk'umugore, abasha kugaragara gutyo. Ariko ubu ngubu ku iki gihe, tugarutse ku muco, kuko tugenda tubihuza nubwo bigoye kuzawugarura, ubu iyo urebye rwose usanga byarahindutse. Bo hakorwa iki rero nkawe okay, nayo yavuga mu bushishozi bwawe, nkawe kuri wowe urabona hakorwa iki? Mu bushishozi bwanjye wenda no mu busesenguzi, igihe ikintu navuga, biragoye ariko abantu Birashoboka. bagiye badukurikira kuri ino channel yacu, bagakurikira ibintu tuba tuganira mu kiganiro cy'ubutaha wenda, kuko ubu ngubu wenda sinabirambura nkurikije na cyagihe, ariko tuzagenda tubahereza ibintu ngenderwaho bishobora kuba byaranga umugeni, bishobora kuba byaranga umutumirwa, ku buryo nibuze urugo rwakubakika neza. Izo ngero tuzagenda tuzishaka, hanyuma tubikore mu kiganiro cy'ubutaha, ku buryo abantu bazagenda bose, abagikurikira bose bazagenda babasha gusigasira umuco wacu, hanyuma bityo tukagira sosiyete nyarwanda nziza ibereye abakurambere bacu nk'uko babaga babanye neza kera. Yego, mbo dusoza tuributsa abashuti bacu, abadukurikira, ko dukeneye inyunganizi zabo: comment, share, sub, ndetse n'ibyo twakosora n'ibyo twakongeramo. Ya, inyunganizi y'ibitekerezo irakenewe cyane. Irakenewe cyane kuko byanga bikunda ababasha gukurikira ibiganiro tuganira bisigasira nyine wa muco nyarwanda wacu twahoranye, kugira ngo turebe ko twakwigobotora ino ngoyi y'ubukoroni twagiyemo. Sibyo? Kuko buriya iyo witegereje usanga ariwo muco wacu wagiye wangirikira. Cyane. Hanyuma mutubwire muti inyunganizi ni iyi ngiyi, mutubwire muti se mwakongeramo ibi ngibi. Mutubwire muti mwaganira kuri iki ngiki, kuko twebwe turi hano kubera mwebwe. Ibiganiro tugomba kubashyiriraho ni ibiganiro mugomba kumva. Ababasha kubitega amatwi, hari aho byakuvana, hari n'aho byakugeza. Ni uko nguko. Musangize bagenzi banyu abo byafashije. Ukore subscribe, comment na like, hanyuma ubundi dukomeze twagura umuco wacu. Yewe, ni byiza cyane. Mbaho Emi, wakoze rero ku bw'uyu munsi. Reka turarikire abantu bacu ikiganiro cy'ubutaha. Ya, murakoze cyane namwe kutwakira muri studio. Murakoze.